Umuntu w'umuchéri wabonye ubona Fiona amezi atahaniye none. None se feri rero nuko feri wanjye nkunda. Ah, barajya sigaye mfite chéri wambaye imikara. Ah, murajya he ko twaje none se? Ariko inzoga zizakwangiza, sibyo? Igenda gakeya. Vuga feri. None se rata wabonye ufite umuchéri umeze ute? Feri umeze ute? Dufite n'igare. Abafana ntibazagira ikibazo ngo bazaza kudusura batege, tuzabategera, tuzatwara ku igare. Ah, none menye n'igare. Murajya he none se inshuti? Rata chéri, rata chéri umeze neza? Meze neza rwose. Mfite umuchéri wabaye igikeci gishyiremo wayibonye ino nkweto yabataye yahuze. Iyi nkweto muri kuyibona? Uyu ni umuchéri wanjye usigaye mfite mu cyaro. Abantu b'i Kigali bose baranyanze ngo baranyirukanye, ngo naho kuba mfite nibonera umuchéri. Ndahari rwose, ntikayigire ikibazo, ndahari rwose. Urahari? Ahubwo kirasoma rwose. Cheers. None se nawe ntajya? Noneho ngewe hari akantu navanye i Kigali, nakamanitse ahangaha kugira ngo biraguke. Cheers. None se chéri wanjye, njye abantu bazi ko nyine ngo ndi umusinzi, ngo Natasha waroroga. Hanihe hano turi? Ni mu Mutara, ni mu Mutara. N'iwanjye, n'iwawe mu Mutara. Noneho nagushatse uri umushumba, wanshatse uri umushumba, wabonaga ibintu by'ubushumba ingaruka zivamo n'izi. Bwira abafana, hari abantu baba bari abashumba bakaba batazi kamera ibyo ari byo. Kiriya kintu uri kubona urakizi? Ahanihe? Ajya kiriya bakita kamera, kamera, kamera. Kiriya se? Ntabwo nzi. Wowe nyine urabona cyitwa ngo iki? Iriya ni kamera, ni kamera, ariko ikintu cyaba cyiza niko baba mu gishumba. Iyi nzoga uri kunywa uzi ukuntu igura? Iyi nzoga igura 2. 2? Ni 2. Ukoreraga angahe ku munsi? Nakoraga 20,000, none nsigaye nkorera 50,000. None se? Urumva ndi kugenda nzamuka. Cinquante abantu uzatungamo umugore w'umusinzi nkanjye ngenda sinda n'umushahara? Akagiye kubona, akagiye kubona amafaranga, ni ukuvuga ngo ntugire ikibazo, tuzasazana wumva, tuzaramana, nta kibazo uzagira. Cheers se urayizi? Cheers. Ni gutyo se? Eh. Oh! Mu cyaro. Noneho nageze mu cyaro, basigaye bantwara ku igare tugiye guhinga. Ubu mu kanya tuba tugiye guhinga n'isuka. Noneho ikintu cyawe cy'imyinshi iraguye. None se iyo ubona ufite umugore w'inzobe uri igikara wibaza iki? Erega niko Imana nanjye yabindemeye. Imana yakumaye wanjye. Iki? Feri wanjye. Ikiramuruzi umugore abera mu rwungu. Iki? Vuga cyane abafana bazatubwira. Navuze feri wanjye. Feri wawe? Harya ni feri, ni feri, ni feri, ni iki? Ni feri. Ah, abantu b'i Kigali bazi ko ari chéri, abanyacyaro ngo bazi ko ari feri. Zisubiriye i Kigali. Ariko feri twajya guhinga, dore igare hano. Igare uzi kuritwara cyangwa nzajya? Ndetse nzajya muheka. Uretse nzajya muheka, uretse maze mfasha nkwereke. Njyewe kugira ngo wemere ko ndizi, nzajya muheka, sibyo? Niturangiza ujyeho ngere nkwe. Abantu bazi ngo abagabo nibo baheka abagore gusa, none ngiye kubemeza njye mbahe ngemeye ku mugabo. Nuramuka ungushije. Oya. Ni nkaba ngize Imana nkabona umugabo w'inzobe. Noneho usize Imana nzaba ngize nzabona umugabo w'inzobe. Noneho njyewe mu buzima bwanjye namye nkunda umugabo w'inzobe. Ngeze umwaka mbona umugabo w'igikara, ngize Imana mbona umugabo w'igikara batanyirukanira ijoro nkasubira iwacu, kandi iwacu nababwiye ngo nzagaruka ari uko nzanye umugore. Eh? Uzanye igikara cyanjye. Igikara cyawe? Uzacyanga. Ngo mwatewe umukunzi inama bari bari kumukura, ariko niba n'umugabo w'inzobe nzamusanga nyamukaragira ikibuno we. Uzi ukuntu njye mbibonye, nshuti zanjye? Niba ukunda umugabo w'igikara kandi ukaba ukunda umugabo wo mu cyaro mu Mutara, njye nagize umwaka banyirukanye nsanga umushumba. Murabizi, nafashe gati irananira nsanga umushumba. None agashumba nta cyiza cyane. Njye niyo nasanze umushumba nzi ko nzaninywera akaliqueur, nzigazi gukora ibintu, none ajyaho bikamunanira. Noneho ngiye umwaka urangiza, arangiza ntararangiza. Abashumba mwamwe mubayeho muti? Aha nihe? Kandi ko wabinywa. Ese unabonaga we wamaza umwana wabaye i Kigali? Chéri azi kunyongera umubiri. Ariko chéri, ntabwo nzi ko wabinywa feri, ntabwo nzi ko wabinywa. Nginde? Ntabwo nzi ko wabinywa. Inde se? Feri, ntabwo Iki? nzi ko wabinywa. Vuga cyane abafana Ntabwo bazatubwira. nzi ko wabinywa feri. Nginde? Feri. Aha ni aha mu Mutara rero ntabwo uri kubasa nyine, uyu ni umurenze amaso. Hajya bavuga feri ni iki? Hajya bavuga No. iwanyu iyo ngiyo, hajya bavuga ngo Uyu ni umurenze amase, muramuzi muzoga umuntu uzi umurenze amase. Dusebye cyane. Umuntu uzi umurenze amase aza twandikiye kuri commentaire. Nagize umwaka no banyirukanye mu kazi nsanga umurenze amase. Feri hano harafungura biteguye na Umuki cheers, urayizi muri ko wambaye imikara cyangwa uri umusazi? Kuki wambaye imikara? Kuki wambaye imikara yo kuba itari imyeru basi? Hmm? Baretse basi. Uzambara kositimu, ndagahamba rusake mu cyuho umugabo natanga ni ubugari. Dore aho abagabo bari, njye navukiye mu cyaro. Cameraman, uzereke abafana ibintu byose wabonye. Egera hino ubereke ibintu wabonye mu Mutara. Fiona baramwirukanye abura hose nk'ingata imenye asanga umushumba. Noneho reba ikeci yambaye, do ndagahamba mama. Egera hino bibereke, bazatubwiye muri commentaire ukuntu babibona. Ino keci si ubwa mbere muyibonye. Noneho hari uruntu rw'inyuma rwashijutseho, ari kumbwira ngo ni irangi yasigishijeho. Iri ni irangi cyangwa ubusaza? Bazatubwira muri commentaire. Ni irangi. Bayaba bazatubwira muri commentaire. Wowe ushobora kumbeshya ngo ni ukugira ngo ngukunde, kandi njyewe arashamana aha ni Rega runo rukweto n'ahandi warubona. Nahawe warubona. Hari aho warubona se? Izi nzara wagira ngo ni izi, wagira ngo ni abana b'amatike, ni ahandi wababona. Izi nzara se wazikura hehe? Iyi myenda y'imikara wagira ngo niyo, wagira ngo ni satani muye nayo, ni ahandi wayibona. Ubundi iri cupa rikuye, ibi ni inzoga cyangwa ni umwanda? Iyi ni inzoga, uretse mbanze nkwe, uretse nkwe do bazatubwira, iyi ni inzoga cyangwa ni umwanda? Feri kuyimenyera. Ubundi wamenya ibintu by'umukara birimo ni ibiki? Ibintu by'umukara urya amase, cyangwa ibintu by'umukara birimo ni ibiki? Kuri konsereza. Ibintu by'umukara ndi kubonamo ni ibiki? Uburyo borosa cyangwa uzi kuborosa? Abanyamutara bogesha umutozo. Umutozo urawuzi? Umutozo urawuzi? Twebwe dutema igiti twari dukoresha. Babyita umutozo. Hari umutozo ukora mu mata, hari n'agati bogesha amenyo gatoya, ugakuba amenyo yawe w'umukara ukavamo, mu gihe ushaka gukundana n'umuntu wabaye i Kigali. Chéri, bazakuraho.